ndagushimiye kabisa ndagushimiye ku byo wakoze no ku byo wakoze ejo bundi wirukana uriya mukobwa cyane warakoze cyane warakoze uriya mukobwa yari abangamye abangamye ariko shaho yari abangamye abangamye umuntu wa yari garetse mugani w'abandi wagize ngo niye ibyose yarabifashe yaragudufatishije twese ariko noneho nabonye bikosora ukavuga ati ndakwirukana ukamwirukana ukashyira mu yabaye intambara ariko narabikose noneho rero nagushimiraga nkagushimira no kuba twarimutse kuba wakoze icya gikorwa cy'uko twimutse kubera ko buriya agarutse hariya ntabwo yatubona hano ntabwo yamenye aho duherereye rero ndagushimira cyane kuba wabitekerejeho ukavuga ati reka twimuke rero kandi nyine dushaka n'ibindi bikoresho bikeya tugashyira hariya mu nzu urashoboye Jewe mwarimu tumye umutima unanirira wowe sinzi aho janda yo nugira ikibazo nagusuzumaga buriya rero ushobora kuba ugerageza ahubwo ndagusuzuma rero barakureba nugira ikibazo umva runa diri uko bimeze nagutumye abantu bagahinduza mu mubiri bigaragare ko uri umunyamakosa ntabwo ari umunyamakosa dore diri ukuntu imeze ndakuha diri wowe ngira ngo nuze kuza kubyumva urashaka undi yumva yishobonera icyangombwa cyo ushaka ikibazo genda hari rwose ariko jewe mwabanza tukavugana nkabanza nkagenda hanyuma kuko ndanihuta nyine ihute nzivugana nawe si amafaranga ndashinzi nyakoherereza ubwo se nakwizera gute na abantu bo muri iyi minsi ndabazi mubanze muyame usikusetse naba ngiye rwose naba ni nimero zawe yarazinyuze mu isaha ndabyimenyera si byo kandi icyambere ni iki jyewe ndakwereka umurambo genda ubikore vuba vuba si byo we mbawuje wowe ntiza akanya gato genda ugire vuba vuba ngiye nkunda ko n'abantu bihuta uri kubyumva uyu mugabo sinshaka kubabarira n'umunsi n'umwe ibyo yankoreye arabizi kugira ngo mbangikanye n'iriya ndaya ngiye kubembeza bose ku buryo ki bazajya bireba rwose bakambura nizeye kuriya muhungu nizeye ko ari ubishobore reka ngende mu kanya gatoya rwose mfite icyizere ko ari kiraba gikoze bete we ntabwo ntuje simeze neza abagize mu madiya bete diyane sinzi ikibazo afite kuko byanga byakunda ntabwo biri gusa bete ndi kumurotera ari ahantu mu bibazo ari mu manga diyane niba umenyera napfuye atakiriho ibi ni ibiki amadiya ubwo uratangiye nanone rero ntangiye ikizi none se mu madiya urimo kumwifuriza ibyiza diyane ahantu ari byose ndabizi ko nubwo ntahazi ariko imana nsenga nemera ko diyane nta bintu by'ibibazo arimo afite amahoro ibibazo se bivuye hehe amadiya kandi ubwo uratangiye nanone utangiye guhangayika kandi ibibazo byose diyane yajyamo byose niwe wabiteye bete uratangiye kuntuka none se ntabwo se wamusohoye mu nzu yawe mu madiya ariko se nibyo wamusohoye cyangwa ni papa cyose ntabwo ubundi se ubundi uri ko wamusohoye uri papa cyose akatazi diya ibyo bete mbabarira bibaye byiza rero wamureka diyane ahubwo wamushaka wamugana ntega amatwi icyo nshaka kukubwira ni uko diyane ahari ntabwo atuje niba ari na muzima agihumeka simbizi kuko niba narose mbona diyane ari mu bibazo nkarota mbona diyane afite ikibazo gikomeye ariko diyane uri mu cyamba nta bintu urimo kumuciye gutyo gusa nta kazi ufite ko gukora wagasohoje nta kandi ufite ubu ngubu ariko se dukikiye dufite ni iki tutapfasa nk'uko ariko kuki ukomeje kumbabaza nkubaza kuki ukomeje kumbabaza ariko nkubabaza gute urashaka kunzamura n'umutwe se urashaka kunzamura n'umutwe
ntago mbabaza kwendebano ntago mbabaza ndeba hano wowe ntago mbabaza bijanye n'iki bijanye n'iki eh mu kubijanye n'iki bijanye n'iki ni ajya nzakurukana ubuzanyirukane umuntu aburase nta burashebuje ehe ngo naje gushingizose ngo naje gushingizose ngira kamaze kamaze kugera nje urumva no gupfuza kurani mbane no gupfuza apfa urumva no gupfuza urumva ukuntu urumera urakumva urakumva ukuntu urumera urakumva ukuntu urumera nakwanga na maraso nzaya mera urakumva neza urukunyika ona rera gusa ndi ava muri ibyo ngibyo Diane nta kibazo afite urabizi ahari aratuje aratekanye from ibyo ngibyo washize ntabwo nakubwiye ibibazo kuri Diane nabwo nabirose ntabwo nabikubwiye ntabwo ariko twasanze bimeze none ni kuki ushobora kumpakana ikibazo ni cyawe nge mfite imana nkorana nayo ariko ikibazo ni cyawe mama Diane ndarese mbishinze ndi niwe wamusohoye muri iyi nzu ngo papa cyusa ngo wishinze papa cyusa aramusohoye cyangwa aramubwiye uko papa cyusa yambwiye none se wajyaga bigenze utagomba kumureke nyine agumana amahoro ye ahari aratuje ndabizi agenda tuze cyusi ndabizi rega akupeta ikibazo cyawe rero ubushize nkubwira ngo Diane nameze neza ntabwo ariko washubije ntabwo ibyari bimuriho ntabwo twabibona ntabwo twabibonye Rega mureke nyine mureke kubera ko byose mbiye bivuga ngo mureke yapfafe yakira cyane none yavuye mu nzu yawe none utangiye guhangayika utangiye kuvuga ngo ibikeneye rega matwa ni wowe nabibonye nabonye uko ameze mboye nibibaza arimo naribona ariko kubikubwira se mureke rero da ntabibaza arimo ahubwo senga dusenge ubireke ubiragize imana ariko Diane ntabibaza arimo byo kuvuga ngo ari mu bibazo ngo ibihe nawe ntabyo uzi ntukambeshye kuko nge niba nabibonye nkaba mbikubwiye byemera uko mbikubwiye ahubwo uri muri antunganya ngo byaturutse ngo kuri gena ramusoma none kwica ntabwo se uzapfa nzakwica gusa se reka maze nge nkubwize ukuri narakubwiye uriya mwana n'uwanjye n'uwawe se n'uwawe gute nta n'isoni Nuwe se ne wa mubyara. Uracyamuhakana se? Ndakwiyamye. Nuzongere no kuza njye unyinjirira mu buzima. Wumvise neza? Eh bwawe nande? Bwanje bwanje. Nande wundi mwongereho? Ari fundi ufite icyo. Mwongereho kuko bene utamuvuga, kuko bene utamuvuga. Kuko bene utamuvuga. Eh? Muzambwe nimba mbarangamiye ni igende. Ako umuntu mutangeze hangaha. Eh? Ariko sundi nimba uvuga ngo urangunda, ni ngombwa gushora intambara. Ibintu byose umuntu abigendamo gake akagera ku cyo yiyemeje. Njye narakubwiye ngo kandi njya murambe subiramo Diane ni umuntu mbwiza ukuri nubwo ka ngo yimubwira iryo jambo ko ni umuntu mbwiza ukuri ariko kuri kwiki reka manze mubaze mubaze neza ngire ntya njye mbasangara na Beni impano ibiki ibira bintu by'impano muri Rwanda n'ibiki kwanza ibira n'ibiki we adusanganye nawe yashira amagambo ku gasozi cyangwa agatera agaciro ntago namusohoye nange namubwiye uko papa w'umwana yambwiye kandi nta yandi mahitamo nari mfite bet urandenga ya nubwo ndenga uri mu kwaka ibintu byose byatubayeho n'uruzi rungutan byaturutse kuri Diane ibyo Diane byararangiye ntago byarangiye kuko kabiterase ni ntandaro nibindi ho nibyambayeho nibizambaho byose byaturutse kuri Diane ntago byaturutse kuri Diane Diane twa mwaramubabariye birarangira cyose niwe wanze niwe ugikurura inzangano muri kumo ariko menya ngo aho umuzi wabyo ni Diane wabisa wabikoze kucyo wakana ko atari Diane cyose yakoze bike mu madia nicyo nyikubaza papa cyose yakoze bike papa cyose asuse byo kuba yaransize kubera nabwo byaturutse kuri Diane ngo yaramuhemukiye ngo nanjye ngo turafatanije hari ikindi wakunze papa cyose ashaka kugirwa Diane rero mureke amahoro y'umureke byo kuvuga ngo warose ngibi ngo ngo ibibazo bimaho nta bibazo afite mureka hari yiturize ibyo kuvuga ngo ibibazo se biye bete nawe nabona utangiye kujya uca intege nkaho wakandemye agatima ko ibyo nkubwiye utangira kunuka na ega mama Diane iyo uvuze kuri Diane biranambabaza Ndakuka kari papa cyusa papa cyusa naramubyaye nango uko byakagenda kose niba atari na hano ari ku mutima nkubise n'umwana wanjye naramubyaye naramubyaye nago amusimbuza papa cyusa wakagombye kuvuga ati wakoze ikosa ryo kunsiga mu nzu nenda gupfiramo abaturanyi nibo baje kundeberera niba nakuba bareba bari umwana wanjye niba bidashobotse fata inzira ugende wewe na Diane ndizera ko mwahiga amafaranga kandi mukabona kwishyura iyi nzu ntabwo papa cyose ariwe kampara rero byo kumbwira ngo Diane ngo mu bibazo Diane ibibazo arimo byose mbishyira ku mutwe wanyu niyo yaba birimo hari ikindi sebetu ngera tuzabana gutya nkubwira aho kujya ngo umbwire Diane bize mureke witangira kumuhangayikira none ahangaha ariwe wabimwe mwamutumye asohoka muri iyi nzu sivyo
uzina peri inzu nubundi kare kose ntabwo yakagombye kuyigumamo Diane afite umwana nanjye afite undi na papa w'umwana ari hano n'usundi twari bubane gutyo urumva byari busa Betty byari busa nakunde nibyo byose bitaza kuba wajye ugerageza ariko ukaba umuntu muzi ese ubundi ukakubwira ngo uramuna Diane adikishora gukundana na buri ufata ibyuma ufata amabuye ubundi ufite icyo guko ajanga ntago nkuzi nzuko ajanga wowe ndabizi ngira okay sinashinga gusanga ngira rero ko aho gutashaka mu rugo rwanyu cyangwa se ufite ikintu nziza ari preka kuvuga muko uri kunza ko muziki muko kamaze kuminyora ndizi kumaze kumenyisa ngo nzamura nakazo se niko sigo nzamura nizo se sigo ushinguka navuga karanza ko amafaranga yawe ntabwo ari ngomba kumenyera najya nahandi cyangwa se nkajya no mu wundi buse eh ukajyana na Ben ariko mukajyana ariko se Ben sinabashanga icyambere cyuwe na Ben banze mbabwiza kuri ako Ben arare haraburi cyuri mwe gusa ukabura muhunga marasa ari gutemba muva marasa ari gutemba ase waba muzizi ukabona muva marasa ari gutemba okay mbira icyifuzo cyawe sinzi impamvu tari kubara n'ikintu n'ibe nyinshi ko ndiye mbira icyifuzo cyawe nzakigendera aho ubira icyifuzo cyane uri ubucyumwe ndacyumwe reka mara kuri gutana twumwe na rwose mbire uteze yombi Narako kubiye ngo ngiwe kuba nkunda gukora. Uranyumva neza? Uranyumva neza? Isoko mu mashyi. Oya rwose. Je kudashaka no kubyumva. Nabyumvise rwose wa muntu. Ni wabyumvisha. Eh. Ibangura mu twi nyumve. Ko ngukunda gukora. Sibyo? Narako kubiye ngo bira bira ibintu by'impa ahantu ari kugura. Nge nazibura. Nge nazibura. Nese ko mba ntazi mutumye. Ko kubuntu. Kucyo uzemera se? Kucyo uzemera. Umuntu yagukina ukagisubizaje. Ubuse n'ukima nawe nzagisubize. Biterwa n'uwari. Akujiba eh ubone sabe no mufatite. Banze ubwire bero mufatite. Mufata nka boss. Nka boss. Nka boss. Na gusha aho kwanga imana guhaye se. Ariko ntabwo. Ko kimye yinge ko nakubwiye ko ngukunda we. Nese yuko nta yiranzanye. Ubwire n'iki se ko bacyose ariko ntabwo garaga ko guhera yagusiga mu nzu. Uretse kuvuga ngo aweza yaje nkiraje kwirukana umukobwa wawe arangije asiga umwana wiwe kundi arangije arigendera. Hari ibindi se. Papa cyose ari aga ko mu rugo. Kubera iki kubera ko azi ibyo yakoze ntiyagarukega n'ubundi agushinza amaruzi urabizi agushinza amadayimoni urabizi yewe ntayongira niba atazi imana senga ariko hari igihe nawe azayibona sibyo kubera ibitangaza igenda inkorera none se ushaka kumbwira ko kuvuga ngo ufite abadayimoni ntabwo ufite nge ntacyo bintwaye aha madiyari kanigendere rero niba ugiye nitahire none se urajya ngo nkore iki ibyo kumbwira ngo ndampamagara ibibazo bya Diane byose mbishya kuri wowe na papa cyose mbwira ngo bisubire ngo kumbwira ngo Diane kuko Diane rwose icyo yaba cyose nakigereka kuri mwebwe ahubwo urabore kagenza ariko se kuko ma uko ke bibasa byose ngo nige wabite Diane ntabwo ari njye nanjye ntabwo ahitamo nari mfite ariko ntabwo ari njye kandi ibi byose byaturutse kuri Diane no kujya kwa Pacyusa afata umwanzuro wo kuduta no kugenda byose niho byavuye beti nawe peri mu mpamvu ahubwo nsanga ari kuguha impano urazakira nawe koko kandi urabizi ko nakubwiye ko muko impano sinzi buze Diane impano ntabwo nzi buze ndazakira ntabwo wahise uyunyambuka nari nakwemereye ati uriya mwana wawe mugira uwanjye umwana ngiye mwana nanamwiyandikaho icyo azakire urira cyose nzakiguha ariko sinzi bavuta ko yanzaniye ko wayeje ko wayinyambye ukayijyana wayijyana hehe koko ngomba ahubwo ndayitwika kugira ngo ubyemere ndayitwika mu maso yanjye mwese bari nzayitwika pe kugira ngo ubyumve neza urumva ngira ngo ncaka sosoko kanjye hano mu rugo mana akuri ibi muri muri kumure none se ndikubwiye ko nta gukunda wakore ngo sibira Sibona iyo jambo neza ntabwo mbyumvise n'umwana aryumvise neza. Mubwiye ko nta gukunda wakore. Sinkwanga ntacyo dupfa ariko nta nubwo mvuga ngo nimbo ngenda gukunze ngo abashe ngo Ugakunda nde? Nta n'umwe. Kuko nabona ibintu byanjye birimo imbyino. Ugomba kunkunda ku ngufu no kugira ngo ubyemere. Ku ngufu. Ngenda bikubwiye gutya. Ugomba kunkunda ku ngufu. Utabibashije urumva uzaturisa ugende. Nta kibazo. Nakurikura se. Ntabwo nakurekura. Ntabwo nakurekura ngo ugende. Uracyari hano. Reka nkore ku gihe. Hanze nyereke. Hanze nyereke. Ese umuhungu we nzamukizwa n'ikimana yanjye. Sinzava aha ngaha n'igende.